Inyota iba yanyishe, ni ukuri kose. Ngiye kubunywa, mfite impangahera, nta kibazo. Ndi kumva rwose biraza kubamo neza, umutima wanjye kumve gutuje neza. Ndagiye neza. Kanicare, ariko sinabanyagwa baraza kumfasha kunywa bose baraba byashyize ahangaha ubundi. Ningwe ntangire gushyira, sinatari nananywa. Ibikoresho bijeho neza, nshaka akajyameho neza. Ndumva birimo sive. Yewe yewe, nahageze. Kwa runaka, kwa runaka, kwa runaka, icyaka, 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 muze ndarunywa kuranyica we. Ariko se mwebwe aho nzajya muzajya munkurikira? Reka, ntabwo twagukurikiye. Mwese se muje kunywa? Buri wese afite gahunda. Njye narababwiye ati rero njye ngendanaga n'ibikoresho. Noneho njyewe ndi kumwe n'ibifite ibikoresho. Siliveri, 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 wazana kandi Siliveri, Siliveri, njye gashuye muzika ibyo mwese muzi ko ndi umukire, ariko nta nubwo ari ibyo kwirirwa umuntu aririrwa arababwira. Yego rata. Iyi karitsiye yose izi ko umukire wahe, mukire wa njye bazi ko ubundi njye Ni umubosi, ni umubosi. We bangutse uwo musuru. Aha ntiwumva. Reka mbabwire, yewe na gitifu yarambwiye ati gashu. Wagira ngo yagiye kuhe, ni ukuhagera. Yagiye kuza. Wagira ngo bagiye kuwuzana muri Amerika. Bangutse uwo musuru ariko. Mu muhogo. Ariko njye inyota ziranyishe. Bangutse, bangutse umusururu gwatinze kandi ufite umuheha niwe urabanza gusoma. Ase muze usigaye ugendana n'imiseke. Njyewe kunywa nabigize umuka, navuze ati jye gashuhe ari ukugira ngo njye nzazishore mu ndaya no kugira ngo njye nzazinywe ubundi birangira Umwuka ibyo ntabwo byarushaho. Wagira ngo ni ya mashini kandi yo muri Amerika iri gukurura umusururu uducurira arebye ukuntu agize ngo Siliveri, Siliveri, Siliveri. Kumva yuko na n'ubundi bugize. Yakerewe, yakerewe. Izi nazizanye. Ariko rero umuseke ntabwo ari urwawe. Itonde, itonde. Nawe. Itonde. Ariko se ko mugi ndabirukana? Ariko ubwo museke ni njyewe wari waba umva ka gahumura naraye ndarota nko gakama muceceke. Mwemure ndawubishyuza mure, nta kibazo muri wishyuza. Rekeraho, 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 rekeraho agafuniko, rekeraho, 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 rekeraho. Buri muntu wese ubwo si ice. Murekere. Ahubwo wowe kubera turasangira, reka. Oya, mureke mbere. Dore ngo ukuriye. Cyangwa mureke twumve niba reba uri kureba uri umuco nyarwanda ni ugusangira. Uyu nguyu turaza kunywa mu kanya. Tugiye kubika. Kanumvira ni umwime muzane gusoma ni origino umuco nyarwanda ni ugusangira. Turanywa mu kanya. Aho mwana uzi ukuntu wagira ngo ni ibinuza umuco nyarwanda. Turanywa mu kanya. Zana hano, umuco nyarwanda ni ugusangira. Mbo rero njye mbabwize ukuri, mugereke hano mbabwire. Turanywa mu kanya buno. Njye narababwiye ngo Oya, tereka aha. Kiruka hano. Buno turanywa mu Oya hano. Tereka hano, tereka hano. Njye mureke mbabwire rero, yenge gashuhe narakubwira ati ngenda guseka, njye gashuhe ndi umukire. Gitifu arampamagara arambwira ati rero Yego. mapu zisitaye ugomba yaramubwiye yarambwiye. Nanjye nari mpari rero. Ntajya. Noneho arambwira ati rero gitifu ukuntu ibintu bimeze, nako gitifu nyine arakubwira ngo gashuhe ukuntu ibintu bimeze ari gitifu, ari gitifu, urumva cyoma ambwira ati ukuntu ibintu. Bantu barakomeye. Ahambwa ati ibintu bimeze, ati wowe uri umukire, urumva aho ni mu marimo cyane, turi umukire. Ariko wanasomya na mugenzi wawe. Uri umukire. Akira. Nta muri kunyumva, ntabwo muri kunyumva. Turi kukumva. Uri umukire. Turi kukumva, gashuhe we. Ziriya nama isi saha zo turi kuvugana. Umukire, baturi umukire. Nasirebye mwana, mfite inama ibyaha bitandatu. Akabonye ukuntu natwe twagiye twajya tuva mu gashuri umukire, gashuri umukire. Ntabwo wumvishe inama yanjye yabyaye bitandatu, uretse ko byapfuye mwa, byapfuye. Uzihangane, nzakuzanira ubwatsi, ntugire ikibazo. Arambabaye, arambabaye nanjye tigitifa baranyiginze, harambabaye. Uve mudugudu. Yego de umuca nyina arampamagara ngo ujya kugabira inama. Nta n'ingurube. Karamina, nta n'ingurube agira. Reba uriya nje uriya mwese ndabagabira. Oh, wenda kugabiye urambwira ati intama ndayiguha, njyewe naze kuba urumva cyoma intama maze kuyima, intama maze kuyima, intama ngiye kuyireba mana, mbura n'ipanya, mbura n'urukwavu. Ndavuga ati se abantu bigira abagabo kandi ari imbwa zaye doga. Doga urakizi? Ni imbwa. Imbwa y'umugabo. Imbwa y'umugabo. Idoga koko ngiye ngimaye nginuse intama, ariko ngiye kubasumbya ubugabo, mwese ndabagabira uyu munsi wa none. Wa mucuruzwa ugiye he? Ariko niko mujya mumenye. Umusururu. Oh, akira soma we. None ndanywa iki? Ndanywa iki amafaranga? Ntabwo ari njyewe gunyweye. Mbabazaza, mbabazaza. Have, have. Urumva bazaza? Have, have, have. Wize urasoma ngo wicare. Muri ya cupa ntabwo hasigayemo. Muri rya cupa. Nawe. Ayiwe, kumaze gusinda simana. Nyamara mwibuke bazanye ubunuza bubiri, bazanye ubu buntu bubiri. Akandi kari. Bakajyanye ninde? Cyane wowe bagafata. Siliveri. Niwe bakajyanye. Siliveri. Cyane wewe. Oya. Ni wewe. Ni Siliveri. Ni Siliveri. Ni wewe. Oya, mu mwaka. Ni wewe. Murabizi nari ndi kuvuga ngo nabonye imbwa ingabira intama, naho namwe muri imbwa nangabe. Ubonye mbwa kuntu zakugiriye. Nyamara iyi ntari umuco nyarwanda, uyu ni umuco gwa gisambo. Gashuhe naragenda. Sogokuru kera yajyaga ambwira ati: "Gashuhe mwana wanjye, ntuzanyweshe imbwa." None mwicaye gato, ahubwo mbabwira akandi kantu murabizi. Noneho barababwira ati mujye mu mudugudu. Barababwira ati mujye mu mudugudu, bajya mu mudugudu baremera. Muramuke rero. Umva, garuka tukubwire, garuka. None se irindi kane? Garuka batuzanira kandi. Akandi se ni Yewe, yewe. Akandi se ni mwanya nyakurakaza. Kamana we, musururu barawe. None se Yewe. None se Toma, umucuru rwanjye Umva. ugiye. Rero gahunda ukuntu Ntabwo ari uyu nguyu, si unyweye. Umva, dore ukuntu gahunda zimeze, abagabo ntabwo ari abana uruku busha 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 busha. Abagabo ntabwo ari abana. Sogokuru yarambwiraga izi mbwa z'umweshyaga. Imbwa. Imbwa. Mutaruma igipipa cy'abantu. Ave. Mutaruma. Ndavuze ngo ndekora. Ndarize noneho gashuhe, ndarize umugabo mukuru nkanjye. Urarize. Igipipa cyanjye. Ajo, ihangane, ihangane bwa, ihangane, ihangane. Reka. Ihangane. Zirana. Nicyo kirugotome, ahubwo rategura kandi tukabona. Ziriya n'amafaranga ufite aho ugurugundira. Amafaranga. Ntayo. Amafaranga yo Agende. gukora. Yewe. Ntuzanyweshe imbwa. Najya nzewe. Ndaje. Igiceri. Ndaje. Uraje. Igiceri. Igiceri. Nanjye. Kimana emwe. Murabizi. Cyangwa mwagiye yemwe bahu. Siliveri yaza kureba amafaranga mu mujyi, nako ndaje, reka nze nyange, ndaje. Oya, oya. Oya mani. Ko wari ugiye utishyuye. Kwishyura se? Siliveri. Oya, uretse mu Siliveri, banza wavugana nawe. Reka nze ndaje ngo adasigara ari kwishyuza ugasanga Ndaje sha, ndaje. Ndashira tuvugane nawe ndaje. Ndashira. Katumubwira yuko Ndashaka woye mwinziga jenyine, Uriya muhungu ugiye kugira. mwinziga jenyine, mwinziga. Imbwa njigurire ibipipa ngo ni njye byenda kujya ibyo bintu byavamo. Oya, mbwije ukuri, mbwije ukuri. Yewe ukuntu bari kumanuka ita niba kano kaje. Ngenda guseta, mbwije ukuri. Oya, mbwije ukuri, mbwije ukuri. Simwagashakishije mukakabura. Mbwije ukuri, byavamo ko imbwa nzigurira umusuru wanjye. Ariko uri umuntu w'umugabo, urawishyuye isi. Urakonje, urakonje. Urabyushye ariko. Njyewe imbwa Uyu nzigurira. kiriya kintu cyambaye ingofero. Hajya n'ishati iri kunywa we. Ni abashumba. Hajyaga n'ishati iri kunywa muri Nyabarongo. Muri Nyabarongo neza neza. Imbwa nzigurire. Ifite inyota iranywa. Imbwa nzigurire njyewe. Ndagashora. Ariko nanjye ndakibaguze batishyura. Uwa mbere aravuze ngo agiye gusohoka, none nawe ngo ugiye gusohoka. Ubwo si bine bike mwaba munkoreye? Ni ukuri kw'Imana wowe, ubugumye hano, ubugumye hano, ubugumye, ubugumye hano. Tube dutegereje gashuharaje yishyurega n'amafaranga ko bari. Bakishyuranye barabica. Siliveri arakarishya arabica arabaha. Bakishyura, bakishyure. Ariko ntabwo ubundi. Ma noneho ukuntu ibintu bimeze, nawe utaha uzagura. Njyewe se. Ubundi hano. Ese waguze cyangwa uresikoro? Aya imbwa ntawe sogokuru yarambwiye no muza no mu maraso. Gashobora icumi cyangwa si byaje Siliveri arayibishyuye. Oya, iyo ngiyo shake. Yewe yewe banki njyewe ubwo ndagiye. Nta kibazo, ariko njye ntawe nshoboye kujya ndagurira imbwa. Uranywesheje, uranywesheje. Njye ntawe nshoboye kujya ndagurira imbwa pe, bakishyure. Gashuhe ngaraje kagiye kwihagarika. Ibyo ni njye ndirirwamo. Oya, ngaraje, ngaraje, aravuze ngaraje. Oya, oya, ni gashuhara, gashuhe, ni gashuhe, ni gashuhe. Urabizi? Kugira ngo byemere. Mwicara hano. Ni gashuhe. Gashuhe si ikindi wansanze hano. Agiye guhagarika, araje, araje, aravuga ngo tube Ako turi mwagiye hano. mureka guteka imitwe. Oya, ntabwo ari uguteka imitwe. Ukuntu gisa rero. Gashuhe aba afite amafaranga. Si ubu nari nzi. Arayagiraga amafaranga, araje. Bemwe ko bagiye kumpa mamuri. Ntibashake baguhe nyoko, ntabwo ndi kumwe nawe. Nsanga hano hino Bagiye hano kwa hino nyoko. bati naguze umusurumbu yo kwishura. Si wowe wanyoheje. Bagiye kumpa mama. N'ubundi baguhe nyoko, n'ubundi ntacyo umariye. Ariko reka mfe kuza. Reka mfe kuza nkwishurire, nta kundi. N'ubundi nagukuyeho umwana, ntacyo umariye. Puh, abagabo ba kino gihe ni injiji gusa. Nayo ngiye guhashira umuteto n'imboga nayo narangije kuzishaka. Umva, none ndirebera ngo bafashe umugabo. Reka nze gupfa kuba mwishuri. Ngwino nkubwire. Ariko uri kurinda mbwira guco ayo mafaranga urayakoreraga, ntabwo ari njye uyaguhaga. Gusa umuntu w'umugore utaza kugomboza umugabo we none uko yanyweye ibindi yishyure, ubwo ngo aba ari umugore. Sha nta ribi. Ihute mwa, ihute, ihute. Benda kumpa mama. Kabaye. Wihute. Rero mabuja baraje baje kukwishura. Soni, none se ubwo warazi kungura urancika gutyo gusa nta mafaranga Ariko umpaye? n'ubundi ntabwo nagucika. Watuza rero. Ariko Si ubundi kari uranakubise. gutinda naje kwirirwa mpagaze hano. Ariko uranakubise. Imana ishimwe, Imana ishimwe, amafaranga agiye kuboneka. Reka tube dutegereje, tube dutegereje baze batwishyurire, ariko Gashuhe niwe wabiteye. Mukomere. Abagabo b'ibigoryi gusa batagira n'ubwenge bubajyana kuri wese. Uyu. Mwese. Uno. Mwese mubura Akaba ariwe bavuze. amafaranga yo kwishyura. Iwe. Ntari bimwohereza icyo gihumbi. Nari namubujije. Mobile money. Ariko njye uwo mwanya nawe. Nari namubujije, arangije aranga. Yampereze mu ntoki. Reka ajye kubikuza maze ubundi nyakuzanire. Rero nava aho ngaho atayaguhaye, ntongere Ariko kunyibira. reka nze ndebe, n'ubundi nafite se nk'isakira ugifite. Bumvikanye, nta kibazo, ahubwo tuzaza gusiga agashuhe cyane. Muri kabari ngo ntibigenda. Ase shampagurutse witonze, ntabwo nkwishyura, ariko murekesha twanamukubita sha, twanamukubita. Z'ibimaragwe. Twanagukubita we. Genda muntesheje. We ntukadukange twagukubita. Reka twigende cyaha nawe, ureka amafaranga. Biriya bintu ngo birantesha umutwe pe. Kanigende kwirebera abandi. Ijage yanjye birayigira.